Siko mbona wishimye? Mbese ndakare ako chérie, urimo kwimagina ko ari umuntu wishe mushiki wanjye? Cedric, Ntabwo Shalom bimbabaje. yapfuye. Mva nkubwire chou, njye ntabwo bimbabaje pe, habe na gato. Uriya mugizi wa nabi kuba agiye, atange umwanya abantu beza berekana ibyiza byabo. Ariko rero nubwo yari umugome, ntabwo yari akwiye gupfa. Ariko Ni ukuri. ibihano bya none se, inyiturano y'ikibi ni iki? Byibuze yarakwiye gufatwa, agafungwa, agahanirwa ibyo yakoze. Njye Ariko chérie, numvaga gupfa arihuse cyane njye reka pe. nkubwize ukuri, sibyo? Shalom ntiyari akwiye kuba mu bantu, trust me. Ntiyari akwiye kuba mu bantu, kuko n'ibyo yakoze byonyine ntabwo inyishyu yabyo ari ugufungwa, inyishyu yabyo ni iriya. Oya, ariko chérie, None se Kami wenda nari mwanze? Nyine Mushiki wanjye. ndabizi pe, mwarababaye, ariko yari akwiye gufatwa, agafungwa, kuva ku isi gutyo gusa atabanje guhanwa. Umuryango wanjye ngiye kuwukura mu bwihisho. Sharumu yapfuye. Sharumu yapfuye? No, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Nese Sharumu yishwe n'iki? Yapfuye gute se? Ari hehe? Yapfiriye hehe? Shambwira. Segiho, ubwo urimo urigira ibiki? Sha, ntabwo Sharumu biri serious, cyangwa uri kugira ngo unyumve? Shamana nawe, reka ntukajye uvuga ibintu bibabaza. None se muri ubwo uri aya kwibabazwa gutyo? Sharomu urakubaje kuba apfuye? Mana, nawe aya masaha nayo kurya, mbabara, ntukavuge ibintu nk'ibyo ngibyo byo gupfa.